kubw'urukundo mwankunze rero mujye mugura abonema niho nzajya mbibonera. Nuko twitangira filime yacu bimeze bite? Urebe filime dutangire hano. Maria, ndakuramutsa Maria. Wujuye inema n'ibiki byose kwa kundi isengesho bari ramutsa rya ndakuramutsa Maria. Wahebuje abagore bose umugisha. Benedetto il frutto del tuo seno. Ndetse n'umwana wabyaye Yesu arasingizwa. Santa Maria. Santa Maria. Prega per noi. We wabyaye nta cyaha, ujye utubabarira kubw'ibyaha byacu, udusabire. N'umukobwa uri gusenga. L'ora della nostra morte. Gwera none kugeza saa tuzapfira gusenga mu cyespanyo. Amen. Bisaba nyine ube warize neza kugira ngo umvire isengesho. Numumansera dutangiranye. Mameya. Yaraje akuraho hano. Afata igikapu n'umumansera. Hari ishusho yahindukije arangije gufatira igikapu. Ukurikira filime witonze biriya bintu byose akoze hatagira ikigucika. Nkunda cyane. Be filime. Mansera mu ijoro mu gicuku yafashe igikapu cye. Aca hano haryamye undi mu mansera. Uyu we wabona arya babita ngo iki, umuntu uri hejuru ya mansera bamwita ngo iki? Sinzi ukuntu babita ariko babaho. Kobwa arangije azano za mu kabati hano yitonze. Uyu numumansera banje gukubita isengesho rya ndakuramutsa Maria ngo turinde kugeza n'igihe tuzapfira udusabire. Maria nyine urumva bari mama wa Yesu. Urumva rero mu bwenga gusabira hitabwira umwana aturiya muntu n'umuntu wanje bingiremo ntaribi. Yesu akahita avuga aturiya muntu ubwo ari umushuti rero wa mama wanje Maria reka mwumvire. Niyo mpamvu Maria nyine bamubwira tujye dusabira Maria ku muhungu wawe no mwabyaranye. Ariko ye kandi kobwa cisheni mansera cisheni atorotse ikigo cy'abamansera. Atorotse ikigo cy'abamansera we. Ibigo by'abamansera byinshi ngo zafuye do charité. Za kiniki. Abakaru abarya baraba azano gukingura atorotse ikigo cy'abamansera. Nta kuri kiniga. Mukobwa ari gutoroka ikigo cy'abamansera. Urebe filime. Zana arakingura imfunguzo ni nyinshi mama we. Ataratoroka dore ba mamiya. Babita ngo ikiri kubara abamansera bari bakuru bakuriye abandi bamansera. Mwana kinguye hano hariho n'umunyururu. Hariho n'umunyururu ashaka gutoroka. Yizanye mu kigo cy'abamansera none arashaka kugenda kandi abamansera bagira indahiro barahira ko bihaye Yesu ari ugiye kubabera umugabo. Bamufata kuri gusiga umugabo wawe warahiye ko muzabana ari we Yesu. Bafata akagu bavuniye mu ivi. Mu mansera dutangiranye bahise bavurira mu ivi abandi bamansera. Biramwivugisha ngo rege ngo baramufunze umuntu yamwambitse imyenda y'abamansera ngo iki niki. Ni bwa bukoroni bw'abanyafurika. Dore mu bindi bihugu bambara imyenda y'abamansera bakica n'abantu bakanakina ibintu nk'ibi. Bagasaba umwana nka rege ngo baramufunze sha. Kuko umuntu yambaye imyenda y'abamansera akabyina. Ubukoroni nimba buzashira ryari. Hano ru wa undi bavurnye akaguru doro bamuzanye baramufungira. Doro bamufungiye niba hano bamufungiye. Oya Ayata turashize. Vamarira abamansera ikigaragara barahana. Baby. Hey. Agasomano films.com
usanga izi filime biba byiza ayata biba byiza kwicara na bonema yawe kuko buri kanya filime ziba ziri kumeneka kuri iyo website ndetse kode wishyuraho uyandike ni 0466 Immaculate iyo filime tugiye kureba Immaculata niko filime bayise hano hari ufite bibiliya ibitabo bari kumusaka bibiliya yera muri bibiliya harimo udufoto baramusaka umukobwa nawe wambaye nk'abamansera ni umumansera ubu nawe tu I'm sorry, but how much longer will this take? isi ibintu biratwara igihe kingana iki Gotta take my vows tonight, and I iri joro ngomba kurara ndahiye ni umumansera utararahira do you speak English? uvuga icyongereza It's extra work now when someone arrives. wihangane haba hari akazi kenshi madakwaguza itike iza gusa udafite iyo gusubirayo I ask if you're learning Italian. ndakubaza wize igitaliyani I'm trying, but it's a lot harder than I thought. igitaliyani kiragoye kurusha uko nabikekaga So this convent, they bought you the ticket? bivuze ngo abakohereje hano bakuguriye itike yo kuza gusa nta gusubirayo iyo uje mu gihugu cy'abandi ufite itike yo kugumayo gusa ntayo gusubirayo bakeka ko uzahaba cyane Aren't you? uri mutonya ku buryo udakwiye kuba umumansera mbega ukuntu wiyangije bari kuvuga mu kitaliyani atabyumva mbega rero ko bati mbega umukobwa mwiza duhombye Hard decision. ni umwanzuro ukomeye kujya mu kimansera Don't think of it like that. njye ntabwo ariko mbibona As a decision. ngiye kujya mu kimansera ntabwo mbibona nk'umwanzuro umuntu afata ni umuhamagaro Very well. cyiza cyane bamutereyemo ajye mu kimansera bari bamuca kumukeka umukobwa mwiza nk'aho agiye mu kimanse none ikindi iruhande kikaba kivuga mu gitaliyani ngo mbega igihombo ukuntu duhombye amaniga mbega ariko ngiye buramba numva abakobwa bose bakigiriye kwibera abamansera Cecilia tubabariwe bamwita Cecilia umumansera uje Cecilia bimeze bite ba Cecilia mwese ubwo ndabasuhuje uyu ni Cecilia yeah. yafashe inzira baramubwiye atari ku muntu ntabwo uri mutonya wo kujya mu kimansera menya muri biriya bihugu umuntu ajya mu kimansera amaze gusaza yarariye ubuzima ni iki sinzi umukobwa yarerekeye ariko waravuga ati kujya mu kibikira ntabwo ari ibintu by'umwanzuro bigoye gufata ni umuhamagaro uba wiyumvamo buriya nanjye njya kujya mu bintu by'ivugabutumwa ntabwo biba ari akazi cyangwa umwanzuro umuhamagara imana iba yaraguhamagaye noneho nawe ukitaba uti karame mubyeyi gake yeah. barakwereka umukobwa yaje hano yaje mu kimansera abamansera bagira ibigo byabo babamo kugira ngo bihe imana kuko bakomeze basengera isi n'abayituye yeah. Da questa parte, sorella Cecilia. uracakora ino Cecilia we kuvangamo n'agataliyani Cecilia yaje mu kigo cy'abamansera ni ikigo kinini cyiza hey Sorella Cecilia! mansera Cecilia Mother. njye banyita Revera Mother I tuoi occhi risplendono della luce dello Spirito Santo. neza amaso yawe ari kugaragaza umwuka wera ukurimo Arrivato qui direttamente dal paradiso. Aspettavamo con ansia il tuo arrivo. twari dutegereje kuzaza pe tugutegerezanyirije amatsiko bari kuvuga ikiri matumva She says you're pretty. ari kuvuga kuri mwiza muri make I'm Sister Cecilia. ndi mansera Cecilia Isabel. Isabelle niko nitwa Può mostrare a Cecilia la sua camera? ereka Cecilia ahantu ari burare Prepararsi per la celebrazione di questa sera. Stai al tuo posto. tumutegurira imyitegurira nijoro Let me show you to your room. ngiye nkwereka icyumba cyawe Our Lady of Sorrows was founded in 1632 as a refuge for elder sisters bamuzanye hakuri no to heaven. It's really beautiful. Yes, hano hantu ni heza yego ni heza and we work hard to keep it that way. ndetse dukora cyane kugira ngo hano hantu hagume ari heza This should be a pleasing environment to help distract from ndetse hano hantu hagomba kuba heza kugira ngo haturangaze haturinde n'indwara n'indi mibabaro yose ya hano even. Catacombs? It's off limits. ariko numvishe ngo hari umutagatifu ushinguyemo hano ashinguyemo hasi ariko aho ngaho ntabwo twemerewe kuhagera Ciao. The one in the wheelchair, her tumor has metastasized, so we expect her to meet God by the end of the week. You talk about us so casually.
Death is a part of everyday life. ati hano hari umumansera dufite urwaye turitegura ko icyumweru kizarangira apfuye kuvuga gupfa nk'ari ibintu byoroshye ati gupfa ni kimwe mu gice kigize ubuzima bwacu bano bamansera baba bararakaye shawo ako jya wibaza ahantu haba hatanaye urumvisha zari bari hari Be careful of this one. yeah. yaje amansera bari kuririmba amansera buriya bagira ukuntu bagira amajwi meza yeah. harya abamansera nabo baba muri kuva we cyangwa abapadiri nibo baba hitwa muri kuva abapadiri baba muri kuva ubwo abamansera ni muri kujya Prayer begins at 5 a.m. amasengesho mu gitondo asangira saa 11 za mu gitondo Dietary restrictions. ugomba kuba wazindutse nimba hari ibintu byo utarya bigutera reje ugomba kubivuga mbere kugira ngo batabikutekera yaje kuryama hano abonye icyitwa igitanda ubundi umwana w'umukobwa yakaba yarara hari kama ninja yinarara ku bitanda binini. You're very sweet. Nishimiye kuba ngiye kubana namwe hano umwana mwiza kuba nkubwiye ngo umwana mwiza ntago ari ukugushimagiza Feel very romantic. uri kumva hano hantu uje ari ibintu byiza ariko muri bwo buzima bwacu Promise you work as hard physically. akazi kano karakomeye amafaranga mutima urayakoresha yaba imirimo y'ingufu I'm not. nizere kutazananirwa ngiye ntago nzananirwa mansera umeze You do not have to. wa mukobwa ijoro ntago ari ngombwa ngo urahira indahiro yo kuba mu mansera God will forgive. ushatse wasubiraho uturutse Imana yazakubabarira niyo magambo Think you have sufficiently prepared me. oya Imana yaranteguye bihagije ku buryo ntasubira inyuma hari umatse ubwe tuwa mukobwa we ushatse wakwisubiraho uvuye apana kurahira iriya ndahiro abamansera barahira indahiro nyine nkuko umugabo ajya mu rukiko n'umugore bakarahira bakavuga ati ngewe nawe akaramata tuzabana akaramata mu bino mu byiza nabo barahira indahiro nk'iyo bavuga ati ngewe sinzashaka sinzagira gutya ari hano romansera waje kwinywera urumogi bita Sorry. No, it's fine. neza bite ni sawa Cecilia. niwe mansera Cecilia waje Darina, you can call me. banyita Darina ariko abenshi banyita Gwen Where in the States are you from? Just outside of Detroit. uturutse n'urutsanzi ya Detroit muri Michigan Are you from around here or? Closer to Milan? You're far from home. uri kure y'iwanyu My parish closed. Did the priest get in trouble? No, nothing, nothing like aho uturutse reba zogize oya ntabyo that. And that church was my family, my home. aho naturutse ari urusengero rwanjye ari mu rugo But then Father Tedeschi, he reached out to me. nibwo padiri Tedeschi yambwiye atari kwazizi naha kuba mansera uriya mupadiri afite impano yo kurokera itaba mansera pe Bring out broken birds. azi kureba cyane cyane abakobwa bafite ibibazo akabari bashuka bakaza mu kimansera umva amagambo y'ababikira kabuga beza I didn't want to offend you. ntabwo nashaka kurakaza ariko ibyo nkubwiye That maybe we are all head case. ndakeka twese tuba dufite ibibazo bituma kenshi tujya mu kimansera wumva ufite nk'ahantu ushaka guhungira Both. ati njye ndi byombi Next time if you want you can lock the door. ubutaha ujya ufunga umuryango umuntu aje kwinywera urumogi rwe utazajya umubangamira umukobwa yaje gutama agakanzu kababikira ababikira buriya barambara bakikwiza baba ari abana beza bagira n'umutima mwiza turabafana turanabakunda gusa abahungu benshi hano hanze mba numva bo batabyishimira nyine nzajya mbavugira ariko ngiye n'ukuri ndabishimira amanseri mujye mudusengera mudusabe akwereka turi mu kigo cy'abamansera siko bano bantu ariko aribo basengera ibihugu ukabona biri gutera imbere kubera amasengesho yabo bihaye Imana umukobwa aje kurahira indahiro ituma aba wiyeguriye Imana bihoraho umukobwa yinjiye mu rusengero rw'abamansera aje kurahira biba ari imihango ikomeye cyane y'umansera yarahiye haba n'ibirori biba byabaye nk'ubukwe nyine uba wemeye gushyingiranwa n'Imana nimba ariko nabyita umubiri wawe ukazawurinda bya bindi byo kuvuga ngo abagabo n'ibiki ukiha Imana ukabona urebye neza nanjye niyo nzira natangiye nuko ngiye ndi umugabo ariko nanjye barandi nk'umumansera nyine mansera Cecilia Padiri Tedeschi ni byiza kongera guhura nawe noneho amaso ku yandi ni byiza kuba tugufite hano Professeur wo muri Casa de Papel yagarutse ari padiri we Kose. none se ubutaliyani bwagufashe gute bwamfashe neza ndaza kuba ngusemurira Professeur nawe akarimo cyane yagarutse ari padiri ni nawe warokirisa no mukobwa muzana Nel nome del Padre
izina rya Data Figlio na Mwana e dello Spirito Santo. umwuka wera. Ntabwo avuga umwuka wera na roho mutagatifu. Rallegriamoci. Rallegriamoci. È giunto il momento delle È nozze. giunto il momento, no? Ibintu ntabyo nzi. Ecco le sue spose, Ibi ntabyo nzi. pronte. Pronti. Let us rejoice, for Reka the twishimire Lamb has kubw'ubukwe bw'umwana w'intama uje brides have made themselves ready. ndetse n'umugeni we tugiye gutegura. Baba bagiye kugushyingira umwana w'intama. Sorella Cecilia, Sorelia Cecilia, Mansera Cecilia. seguire l'esempio di Cristo e vivere senza beni materiali. Questo è il voto di povertà. Do you promise to follow Christ? Yesu urasezeranya kuzakurikira Kristo Life devoid of money. ubuzima bwawe bwose ukabumwegurira nta kindi kintu ukeneye. Free yourself from the demands of a human relationship. Yesu ukirinda kuba wagira umuntu mugirana umubano mukundana. Shall come again. Ibyishimo byawe uzongera ubisubizwe n'Imana nyuma. Chastity. Mu bukene ibyo gusambana ukabireka. Mbega ntuzagire uhura n'ibyo bintu by'ubusambanyi ukarahira ko nta mugabo muzigera muryamana, ukarahira ko uzakunda Imana n'umutima wawe wose, ndetse ukarahira kutazigera urenga kuri iyo ndahiro. Strength to fulfill your vows. Imana izaguha imbaraga zuzuza iryo sezerano usezeranye. Hari ubusezeranye. It's light for the world to see. Reka urumuri rwawe rukumurikire ubashe kubona isi neza. Bahise baza kurya no kunywa n'iki n'iki baserebura. How are you feeling? Urumva umeze ute? Full. Yana ndahaze pe. Yeah, we don't really have anything like this back home. Twebwe mu rugo ntabwo dufite ibintu nk'ibi. This is your Cecilia ubu hano ni iwanyu. Kandi mu bapadiri bari kunywa akantu basoma kuri Ka United Gin. started here. I didn't Nanjye nemeze nkaho ngitangira. to be a priest. Ntabwo nakuze nshaka kuzaba padiri. Career was in sciences. Ye kariyeri yanjye ya mbere nakuze nari umunyesiyansi cyane cyane muri biology. I was almost 2 decades in, and I couldn't understand the world any better than back when I was in Sunday school. Ariko nanone ngiye muri siyansi ibintu bya siyansi byaranshanze kurusha uko nasobanukirwaga ibintu nkijya muri za Sunday school. He brought me here. Imana iranyobora inzana muri ibi ngibi nkura muri siyansi. Ninga ko Mana yanjye kaninywere United Gin. Ibaze ko na Mansera bayinywa ariko uri aho ngaho. Oh, sorry, 2 glasses in and I can't stop talking about myself. I'm so No, sorry. it's Nanywe ibirahure bibiri bya United Gin none nkomeje kwivugaho nivugaho nkibagirwa kubaza amakuru yawe. Decision. I mean, Byarakugoye. yes, it seemed so. Byasaga nk'ibigoye bwa mbere kibimbwira ngo nzi mu Kimansera. Opportunities back in the States. I didn't feel like that's what God saved me for. Nubwo muri Amerika hari akazi kenshi umuntu yakora, ariko mba numva ko atari Imana yari yarampamagariye. It's too personal. No. When I was 12 years old, Mfite imyaka 12. there was this part of the Saginaw River that would always freeze over. Hari ahantu twakunda kujya hitwaga Saginaw River. And Hakonjaga it cyane. was, I would Uko hanze habaga hakonje kose. Njye narasohokaga akajya gukora mu rubura. take my gloves off Nkakora mu rubura nkakuramo ga zanjye in the ice and kugeza ikiganza cyanjye gitangiye I couldn't feel anything. kutagira icyo cyumva. I don't remember the ice breaking. I remember this sharp pain of cold. Ati ndibuka nigeze kugagara ndagagara imbe irankubita Tried ndi to mu rubura. me, but my heart stopped for almost 7 minutes. Abaganga bantwara muri ambulance barambwira ngo umutima wanjye wari wahagaze iminota 7 urumva uyu mukobwa yigeze gupfa iminota 7 arongera arazuka we. God saved me for a reason, but Nkeka ko Imana yantabaye kubera impamvu. I'm still searching for what that reason is. Ariko iyo mpamvu Imana yantabaye niyo ngishaka kumenya ni iyihe. Will you excuse me, please? Ubu ndetse mbe ngiye gato njye kwiyongereramo Ka United Gin. Umukobwa yaje hano. Rebe, hano yumva ishuri kurira. Yumva ishuri kurira. Hey! Ishuri kurira. Zana rebe. Turi kurira bimeze bite? Ciao? Yeah. Yaje hano yumva amajwi. Yumva amajwi.
sanga ruri gusenga aryamye. Ubundi wabonye uburyo bwiza bwo gusenga ujya imbere ugenda ukikubita imbere y'Imana. Hano ruri gusenga aryamye aryo. Are you okay? Meze neza. Mumasanzano meze neza. Hindukiye abantu maso rero hano yambaye ikintu ku maso. Look at smell. Kanji kusana umufasha. Tarajya kure. Reverend Mother, Mamia. I heard her cry. Namwumvisha ari kurira. Bimeze sawa. Qualche volta ci facciamo prendere dall'emozione. Rimwe na rimwe hari igihe amarangamutima dutwara. You have Karira ugasenga. Hari ikibazo ufite? Igihe umuntu asenga uko ashaka akagikubita imbere y'Imana akarira, ntabwo urajya gusenga ukarira ukumva emosiyo ziragufasha. Amujya mwibuka kunsengera we abantu mureba gasobanuye ko mugiye gusenga ujye uvuga ati Mana roki komeza umufashe roki mutemo ujye munsengera. Elena, madre di Costantino. Sainte Helena, Portò da Gerusalemme. Madame Constantino, kano kantu yagakuye Yerusalemu gafati. Uyu musumari wavuye Yerusalemu ni umusumari muremure wa 20 Aperto sulla croce. yababariye ku musaraba. Mwereka mu kiganza yababariye ku musaraba. Uyu ni wa musumari bajombye Yesu Kristo ku musaraba we. Uyu ni wa musumari bajombye Kristo ku musaraba se. Musumari bajombye Yesu barawuzanye cyane. Uyu ni wa musumari bajombye Yesu ku musaraba. Per i nostri peccati. Bwacu kubw'ibyaha byacu kubw'agakiza kacu yajombwe no misumari. Uwo musumari Kiliziya irawubitse. Il suo amore. Mu izina ry'urukundo rw'uwo muntu wadupfiriye. Iyi ni impano nguhaye. Yesu love. Yababaye kubw'urukundo. Yabaye kubw'urukundo. Agifata umusumari bajombye Yesu Kristo mu. Urumva rero n'amaraso Yesu Kristo. Umukobwa yese yikubita hasi biramurenze. Gukubitana n'umwe mu misumari bateye Yesu Kristo. Harimo ngo umufundi yibye. Bafundi kugezana n'uyu munsi ngo niyo nyatsisha ibariho n'abayenjiniyeri bose. Ba Kennedy. Mu izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Bless me, Father, for I have sinned. Mumbabarire 3 days. Padiri kuko nakoze icyaha. Maze iminsi 3 naza gusaba penitensi. Nyine I was careless last night. ijoro ryahise nta kintu nitayeho nari. I must have drank too much wine and embarrassed myself. Nanyweye ibiyoga byinshi biransindisha nikubita hasi imbere ya Mameya. Nikubita hasi kubera inzoga nyinshi nanyweye United Gin nyinshi. I promised to carry myself with grace because I want nothing more than to belong here. Ndaza kugerageza nitware neza kuko nta kindi kintu gifite agaciro kurusha kuba hano. Mumbabarire nimba nabasebeje pe. Kureba Padiri ntari kumwitaho. I'm sorry for these. Mbabarire Padiri, mbabarire. Buke twe muri Kiliziya turagenda tukabwira Padiri ibyaha n'ibicumuro byacu akajya kudusabira imbabazi ku Mana kuko twebwe nyine buriya kwigererayo biba bigoye. Ajya kubona Padiri ari kugenda yicariye abona hano ari kubareyare. Padiri atavuye harabona Padiri buri wirengero. Turashize. Halo? Abuze Padiri bari bicaranye. Mama we turano isi yisanga urebe filime kureba imbere hari abamansera bahagaze imbere bambaye ibintu ku maso bamutanyura iminwa urebe filime tura abantu bamuri imbere mukobwa ukigera mu kimansera bakurayo icyuma barajomba yarotaga yarotaga kandi yagiye gusaba penitensiya buriya nanjye niko mbayeho nenda nka Padiri akansabira agapenitensiya da arakuza ya penitensiya aravuga ati nta kawayini karimo se nta maraso ya Yesu Kristo mwasigaje n'umubiri we ngo turebe ibyo ari byo. Rebye imbere ye bunari umugore uhagaze umuhagaze imbere. Turashize ahari ryamye nibwo kigera acanye itara aramubura kandi namubonaga nawe yamubonaga namwe mwamubonaga
canye itara aramubura ariko ndi kurota cyangwa biraba bavuga ko ngo ubundi warose nabi burinda bumukeraho bwarakeye koko. Buongiorno sorelle. Oggi per voi Yaramutse Mamanzera. Uyu munsi turatangira ubuzima bushya. non sarà facile. Uyu mwaka ntago Il uzaborohera. vostro proponimento. Abenshi muzanibaza nimba umwanzuro mwafashe uranyawo. Perché siete venute qui? Abenshi muzibaza impamvu mwaje mu kibikira. Voi non avranno la forza spirituale. Kuko icyo gihe muzamutarakomera mu byerekeranye n'umwuka. Ma vi posso garantire. What does she say? Ari kuvuga ngo iki? God is good. Ari kwanga Imana ni nziza, Imana ni igitangaza arabeshya. La voce di Dio. Umutwe uri kurya. Christ. Wanyweye amaraso menshi ya Yesu Kristo. Baraseka ngo umutwe uri kumurya banyweye amaraso menshi ya Yesu Kristo. Senta sorella Gwendalina. Gedari urabona bintu bisekeje ndi kuvuga. Così. Mumbabarire. Qui di questo lato sarete con me. Mentre di qua servirete con sorella. Aba barakorana nanjye, abandi baraza gukorana na Isabella. Oya. Isabella vayo. What a blessing to mentor you both. Rero ukuntu ari byiza kuba ngiye kubabera umuyobozi cyangwa se umujyanama. Vibratore. Yarakaye wagira ngo vibrator yashizemo umuriro. Nothing. Umvura mu mansera wa undi nguru mu yavuze. Ndi mu mansera baduhaye nga tuyobore. Yarakaye wagira ngo vibrator yashizemo umuriro. Vibrator nimba ari ibiki? Ako baramwe mu amubizi. Hey, kumbe. You want to hang the larger items to Hano habari abandi bamansera barwaye mugenda mukavura mukitaho abashaje mukabarwaza mugafura. Abamansera bagira imirimo nyine baba bari gukora. Saa sita zagera mukajya kurya nk'abanyeshuri ku murongo. Sia ben affidato. Kagera gutyo bizi. Hano rero niho tuza kubagira inkoko. Inkoko igiye kwibaga uyifata gutya. Abamansera bari kubigisha kubaga inkoko. Hano hari abakecuru baza bakitaho babashaje abamansera bagenzi babo. Ukurwazanya bari wo muryango nyine. Yeah. Reba mbona abamansera banabayeho neza. Wa mumansera yarapfuye bari barwaje umukecuru. Yarapfuye. Hano warugiye kubaga inkoko wa mukobwa wacu ba Cecile barambwiye ngo nabaga inkoko. Bapi nge nago nabakata inkoko y'abandi. Burangiye n'umubusi nabasha kuwica. Ntabasha kuwurema gusa nawicira iki. Dore ukuntu Isabella mureba. Isabella ni wa mujyanama wabo. Yongeye guhindukira buri Isabella. Turashize. Ariko ninjye ufite ikibazo n'amaso yanjye atareba. Izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mukobwa yagiye kuryama arasenga. Ibintu byanyu byo kuryama mudasinze. Mukabyuka ni musenge. Mukajya kurya ni musenge. No burenganzira bwanyu nicyo kintu nashaka gusorezaho. Gerega nago nshaka abantu benshi mu ijuru. Shako nzigirayo mwesinzi ibyanyu nyine ubwo aho mushaka kuzajya. Karifabu we. Do! Jamyano ruwaje itamubaga. Wa mansera yamukasa umusatsi. Kari yamukasa umusatsi. Ti adoriamo tutte noi. Mansera. Let's get you to bed. Reka tukujyane kuryama. Tukujyane kuryama ni umukecuru Mansera usa nk'ufite ibibazo hano. Hari igihe umuntu agenda akagira n'ibindi bibazo rega ntiwamenye umuntu amaze no gukura. Kandi ukubera amaze gukura mfite ibibazo by'amafaranga. Mwumva ubwira ntimwanguriye abonema mwoka byara. Santa Cecilia. Mutagatifu Cecilia Imana iguha umugisha. Uyu mukobwa bamwita ngo ni Mutagatifu Cecilia niko n'umukecuru ari kumwita. Ijoro ryiza Mansera. Mansera nuko aryama ibirenge byarabyorosora. Mukobwa vayi rya mu birenge bya Mansera abona hari ibishushanyijemo. Turashize mu birenge by'uyu Mansera hameze nkaho harimo ikintu kimeze nk'igisaraba we. Hameze nkaho harimo ibintu by'imisaraba wagira ngo ni ibintu by'inkovu ariko nanone by'imisaraba. He could have worse. She could have given you bangs. Yari kuba yanakugiriye naba ahubwo. Not joking. Ari kubabwira ukuntu Mansera musanze mu buriri. Bottom of her feet. Nabonye afite inkovu munsi y'ibirenge bye. It's not what you thought it would be, huh? Uko ubitekereza ntago ariko biri. No, it's definitely different. Hano hantu hatandukanye nuko nakekaga pe. Where I came from, though. Nanjye mba numva nakwisubirira aho navuye. What do you mean? Ushaka kuvuga iki? There is a boy. Hari umuhungu twakundanaga. What happened with this boy? Byamugendekeye bito umuhungu. Umva impamvu yaje mu Kimansera. Uwo muhungu yarankubise. I hit him back. Nanjye ndangije ndamwishyura ndamukubita. Once I left him, I went, Mitana na mwanga turatandukana. you know.
mpita njya ahantu ngo bangira inama depression mfashe nkasanga ababikira These women have a very good life. mbonye ababikira kubera nifite depression y'umuhungu wambabaje ndavugana ababikira banibereyeho neza nta stress z'abahungu bajya bagira biyambarira neza ndavuga ni bano bantu nyamara nabajyamo nuko nagiye mu kimansera kubera depression y'umuhungu wambabaje I don't even believe in God. ndavuga ni mu mansera nta muhungu uzongera kumbabaza umva ukuntu abantu bajya mu bimunci Be responsible. nuko yaje mu bamansera ahunze depression z'abahungu none ari kwibuka ko abahungu bose atari abana babi Oh my God. yatangiye kuruka Are you okay? zeneza yatangiye kuruka umukobwa wacu kansera Cecilia kamamagare muganga atangiye kuruka maze iminsi mo hano mu kibikira barakwereka yise aza kwa muganga hano baba bafitemo akantu k'akayimfurimori mujyemo bamutumye umusarani iyo bagoye kari agacupa baba bagutumye umusarani muri mu kinyarwanda tutavuze mu kinyarwanda baba bagutumye tuwarete baba bagutumye wese sinjye mbona imisarane ariyo Nyabugogo amatuwarete babanditseho ngo uyu ni umusarane rusange uriya rero niwo baba bagutumye ngo ugende uterure uwuza abaganga kuki batube umusarane kari wese muri rusange imisarane rusange kuki biriya bintu batuma babyita umusarane hano hari igisiga cyaje gikubita ku idirishya Vieni con me. Cecilia ngwino tugende igisiga cyaje gikubita ku idirishya kigongaho cyita gica ishene iyo hano twari turi Siriya filime baramushoreye kingura hano arinjira Vostra Eminenza? musenyeri we musenyeri yahageze musenyeri rebe musenyeri ashyiraho intore Ripetimi i tuoi voti. avuga igitaliyani Could you please tell Cardinal Merolari about karidinali merero wamubwira indahiro warahiye uza mu kimansera Vows. indahiro vows? yega indahiro warahiye uza mu kimansera zibwire karidinali I swore to 3 vows narahiye indahiro eshatu of obedience. harimo kubaha City. ubukene ndetse no kutaryamana n'umugabo Tuoi voti? He's asking if you have. And arakubaza nabyumvishije I have been obedient, Your Eminence. yego narubashye Il tuo voto di povertà? wibashye indahiro y'ubukene nariyubashye Sei rimasto. nta kintu nifuza ibyo kutaryamana n'umugabo Sorry, why are you... kuki mumbaza ibyo kuryamana n'umugabo se? Answer the question. subiza ikibazo Cecilia waryamanye n'umugabo Of course I've been chased, Your Eminence. uya rwose ngiye narifashe ntabwo nigeze ndyamana n'umugabo Giunta carnalmente. karidinali Before arakara you arrived, do you have ok mbere yo kuza mu kimansera hari umugabo mwigeze muryamana Congress... kwiki No. uya Hai mai avuto rapporti? karidinali avuga Have you ever had Congress? base kuva avuka wararyamana n'umugabo Broken my vows. I've never been with a man or... njye ntabwo nigeze ndenga ku ndahiro narahiye nta n'umugabo n'umwe turasambana The truth. ntabwo baguha navugisha ukuri ntabwo ndi kubeshya padi ntabwo ndi kubeshya padi What is... ese nibiki bijya mbere mu mansera hano batangiye kubaza ngo hari umuntu mwaryamanye amaze guhakana kivuga ngo nta muhungu n'umwe nzi nta muhungu n'umwe nzi bahise bazana ikimashini ba mu mansera bita Isabelle Dottor Gallo l'ha visitata? ubwo yahageraga Viene rintanto. twaramupimye dusanga ubusugi bwe buracyariho Sei mai stato. bigaragara ko abamansera banabapima we I... ngo uyu mu mansera zano ngo baramupimye basanga ubusugi bwe bukiriho nimba babirebera he uwo ni umuganga ubivuze hari ikimashini bahise bazana hano byamanuye karidinali ba musenyeri Signora, abbiamo avuto visite durante le ultime settimane. turi No. hari umushyitsi ugeze usura uyu mukobwa w'umugabo arahuya hari amadosiye yazanye mu mansera mukuru babita ba mameya bahita bazana bya bimashini biriya bimashini ubundi babyita ngo ni ekogarafi ndakeka Ultima volta. birebire bireba mu nda nimba harimo umwana Time. turakubaza bwa nyuma muko Sei mai stata toccata da un uomo? Have you ever had sexual intercourse? wigeze usambana Why are you
asking? ese kuki mukomeje kumbaza ibi bintu? Mama we bahise bazana ekogarafi barebe mu nda ye. Urahakana ko utasambanye? Barebye mu nda ekogarafi itibereka ko harimo umwana. Turashize. Mansera arikanga, muganga arikanga, umukobwa ni isugi ariko mu nda afitemo umwana. Bimeze bite? Musenyeri nawe yagize mu ubwoba, padiri mukuru wa parubasi yikangamo. Mansera aryamye hano ni isugi, none ekogarafi iri kumwereka ko mu nda ye harimo umwana. Barikanze, umukobwa arumirwa. Cyabira byuma birabeshya. Uratwite? Questo bambino è stato uyu mwana utwite concepito. Wamusamye nta cyaha ukoze nka kumwe Mariya yasamye Yesu. Dio è testimone. Jewe ubu ni ubuhamya bw'Imana niboneye. Abbiamo assistito a Imana iduhaye umugisha w'igitangaza muri paruwasi yacu. Imana yakwizereyemo. Imana yakwizereyemo. Iki ni igitangaza. Umukobwa asamye bunyina wa Jambo. Bunyina wa Jambo ataryamanye n'umugabo ari isugi. Out of all the women in the world, Mu bagore bose bari ku isi, why did he choose me? kubera icyo ari Imana yabahisemo ngo nsame gutya. Told me Si wambwiye ngo Imana yatabaye ubuzima bwawe? who saved your life, Watabaye rero ubwo buzima bwawe, who sent you on the path that led you here, wakuyoboye mu nzira yakugejeje aha. for a reason. Imana yakohereje kugira ngo umenye impamvu yawe n'intego yagutabaye. To you, this is it. Impamvu Imana yagutabaye ntupfe cyagiye ukira umwana niyi. Blessed are the meek, Hahirwa abihangana, for they shall inherit the earth. kuko aribo bazaragwa isi. Umukobwa yarebye padiri mukuru wa paruwasi, bidatinze bahise bamwambika nka Bikira Mariya. Bwa kabiri indi nda y'umwuka iramanutse igeze mu isi yacu. Menye bagiye kubyara Yesu Pro Max cyangwa se murumuna wa Yesu we. Umukobwa nawe asamye atarigeze aryamana n'umugabo. Abandi babikira bahise batangira kumwubaha, bahita batangira kumwambika bya bintu ujye ubona kuri Bikira Mariya. Abapadiri n'abakaridinari bose umukobwa bamushyira kuri aritari babegera imbere, kuko uriya mukobwa yahebuje abandi bagore bose umugisha. Umwana azabyara azaba asingizwa. Bimeze bite? Undi mu Mariya arabonetse kuri isi yacu. Bamumanitse iyo hejuru, abandi bamansera bicare bige. Yari umwana mushya umukobwa uje, ariko wa mukobwa nk'urumogi w'umubikira we yaga byishimiye. Hano hari na Isabelle nawe yarakaye, sinzi impamvu. Kubera iki? Barakwereka igihe cyaragiye kiricuma umugore inzira agenda banini. Ageze mu gihembwe cya kabiri. Abagore batwite buri bakorera mu bihembwe. Ni nk'abanyeshuri biga bwa segonderi na primaire. Igihembwe cya mbere twarakize, cya kabiri, cya gatatu. Umugore yaraje araruka hano, mu byarutse hasohokeramo n'iryinyo. Ari byo umunyarwanda avuga ngo uriya muntu ari kwitsamura amenyo akagwa. Ibaza ugera uruka amenyo mu menyo yawe rimwe rikagwa. Ubuzima bwawe sinzi ko bumeze neza icyo gihe. Asigaye agenda. Sinabwiye ngo nzara kintu azabereka. Umugore asigaye yicara, yinjira. Abandi bamansera bagahaguruka nyina wa Jambo arinji. Ariko wa mubikira nk'urumogi bareka sha. Buriya bari no kumedito, anywa ibimogi. Bari kuvuga ati wawe nari na padiri cyangwa musenyeri wamuteye inda bakaba bari kudufera. Abagwataye bafite ibintu batekereza utamenya. To waba yingwerera urumogi rwe, ubundi akaza kicara. Abandi bahagurutse ariko iwe ntacyo wamubwira kasha twarabamenye. Ndayo mwuka sore Mariya ko wabona ari nanuzo wayiguteye. Remember, Padiri mukuru wa Saint Kiniki. baby. Wakazi kaye no kwita ku mwana gusa. How long before they start calling you Mary? Ndabona bura gato bagatangira kujya bakwita Mariya nyina wa Jambo. Munwaro mugiye nago abimwumvisha kiriya nda rwose. Ntago ari kubyumva gusa uyu mukobwa ni isugi twe twabyibone. Abantu benshi bagiye bambwira ngo uruki ngo wazatweretse umumansero utwite ko tutaramubona. Ntabwirane ntacyo muzamburana nimba mugura bonema. Singuye umubikira utwite. Kuri 7 byonyine mwishyuye ukwezi. Uyari hano hari uwinjiye. Sigaza akaryama nta kaza gikora. Stop! Baramunika mweshanyeri. Mama we. Umukobwa bamunywesheje nkeri katurore. Kigira gutya akurumira umuntu umunize. Ninde umunize? Ninde umunywesheje nkeri? Ni wa mumansera bita Isabelle aramuniga kandi aratwite. Ije wakabaye narasamye inonda. Umva Isabelle amagambo ari kuvuga ndakwica. Inda ninjye wakabaye narayisamye. Yaramunize.
Bwinda niwe akaba yarayisamye aramuniga. Isabelle bande ameze mutabare we. Amansera baza gutabara. Isabelle ari kwica umugore utwite wasamye inda mu buryo bw'umwuka. Nanjye bangerageze bongere bangerageze iriya nda ninjye wakabaye narayisamye. Kuki Isabelle agiye avuga ayo magambo ngo nawe ngo niwe bari kugerageza cyangwa bongere bamugerageze? Bahise baza kureba mu nda nimba nta kibazo umwana yagize muri ecography. Heart is stable. Umutima w'umwana umeze neza. There is no bleeding. Ntago yigeze ava amaraso. Imana ishimwe. We'll run some blood tests to check for this. Nanone tugomba no gupima amaraso ye tukare ko nta kibazo afite. But he appears to be okay. But I'm not okay. Njye ntago meze neza. Mother, Isabel said it was supposed to be her. Why would she say that? Kubera iki Isabelle yambwiye ngo nginda nwite niwe wakabaye yarayisamye. Isabelle amaze igihe atameze neza mu mutwe yaravangiwe. Kuba yakubona rero utwite bisa nkaho yakugiriye ishyari. Yagerageje kunduhamisha. Nzakora uko nshoboye ku buryo ibyo bintu bitazongera kuba byo kuba yakuruhamisha. Uwo ni padiri mukuru wa paruwasi. I want to see another doctor. Ndashaka guhura n'undi muganga njye utari uyu. Takes old women. Ndashaka umuganga wita ku bagore batwite. Mu njyane mu bitaro bya nyabya pana kumvura. Uyu ni umugore ubyaza abagore, ni umuganga ubyaza abagore. Kandi nimba gupimye akavuga ko umeze neza. Puked up one of my teeth. Umva kare narutse nduka iryinyo ryanjye gutumbwira ngo ubuzima bwanjye bumeze neza. Amavuriro ntago abatekanye. Ushaka no kuhakura ibindi birwara. Buriya babona bafite n'ubwo bwo kuvuga ati turajyana umumansera mu bana twita umubikira utwitabaho. Reka uzajya kwa muganga umaze kutubyarira umucunguzi ngo atwite umucunguzi. Inda nk'iyi ngiyi nk'iya Mariya n'ubundi niyo yabyaye umucunguzi. Dore nguyu atwite ngo umucunguzi. Dio ti benedica. Uhabwa umugisha mugore muto. N'abamansira b'abakicuru baba muri iki kigo. Umukobwa ntago yasamanywe icyaha. Arebye ejuru abona baba mansira wambaye ibintu by'ibituku mu maso ajya abona iki kigo ni kinini harimo n'abantu ataramenyamo. Avayo hari uwiyahuye kuri etaje yaje mu kigo cy'abamansera nawe arahurura azarebe ni ibiki. Mu kigo cy'abamansera kinini hari uwiyahuye yaje kureba ni ibiki. Kugera hano hari uwiyahuye. Kureba ni Isabelle dore isura ukuntu ihindutse. Isabelle niwe wiyahuye. Wa mumansera ugeze kumuruhamisha akamunywesha nkeri. Padiri akavuga turamuntu turakora uko dushoboye ntazongere kukuruhamisha. None ahise yiyahura. Ahise yiyahura. Cecilia, you need to stand up for Cecilia. Ukwiye kwirinda. Kanguka uyu ni wa munwaro umugi. Hano hantu ngiye ntago nkihizera. Uyu ni wa mumansera munwaro umugi. Ntago nkeka ko twahunga hano hantu ngo tugende. Cecilia, you're 5 months pregnant and you haven't even been to a hospital. Cecilia twite inda y'amezi 5 ariko bakwimye urushya ngo ugere kwa muganga. How can we trust what's Ubundi twakwizera ikiri mu nda yawe? Umubyeyi ugera mu mezi 6 atarajya kwa muganga. God has nothing to do with it. Imana ntayihuriye n'iri twita ryawe. Uyu ni wa munwaro umugi. Something the matter? Hari ikibazo ufite ra? Witokare. Winkoraho. Uyu ni wa munwaro umugi. Fuck this. Ndanakwiyamye. Munwaro umugi we ntacyo. Come fate a stare tutti lì a far finta di... Mwese ko muhagaze mwigira nkaho ntacyabaye. Cecilia è rimasta... Cecilia aratwite ntago tuzuwamuteye. Isabelle yiyahuye bishoboka bite? Hano hantu ari kuba ibiki? Quando un uomo non è... Mwese ndabizi iyo umugabo ari kumbeshya ndabimenya nateretanye n'abagabo. Ognuno di voi dice... Mwese mwabapadiri mwe n'abamusenyeri muri aba benshi mwuzuye ibinyoma. Umukobwa bahita bamukurubana. Hano umubikira ugerageje kuvuga baramukurubana. Kandi abantu b'Imana tuzi ko ubundi umuntu afite ikibazo bamwicaza bakamusobanurira. Ariko se umumansera utangira kubaza bakamukurubana. Bimeze bite? Umukobwa yaraje aza hano kwitekerezaho. Umwari umugera avuze ati gutu twita ariko atutsa abamusenyeri n'abamansera n'abaki bose n'abayobozi b'amaparuwasi n'abasantarari
hari ifoto yacitse iriho Bikira Mariya, inyuma abona amagambo yanditse ku gikuta. Dutangira filime Mansera wari uri gutoroka bakamuvuna akaguru, yari ari imbere y'iyi foto, ndetse ubona iriya foto ari umeze nk'uri kuyimanika. Inyuma y'iriya foto hari amagambo ahanditse, ndagira ngo ukurikire filime witonze. Uyu yaricaye, ifoto yaramanutse aza kureba amagambo yanditse inyuma. Handitseho ngo iki? Handitseho amagambo ari mu Gitaliyani, ariko handitseho Abakorinto ba kabiri umurongo wa 11 kugeza kuri 14. Yaje gusoma uwo murongo wo mu Bakorinto uvuga ngo iki mu Cyongereza kuko ari cyo yumva. Haranditse ngo kuko na Satani akenshi akunze kwiyoberanya akigira marayika w'umucyo. Niyo magambo yanditse mu Bakorinto ba kabiri 11:14. Umukobwa yise abimenya ati bano bantu turimo nabo bashobora kuba ari Satani wiyambitse uruhu rw'intama. Abakorinto 2:11-14 yaranditse ngo kuko ngo Satani akenshi akunze kwiyoberanya akigira nk'aho ari marayika w'umucyo. Ngo bityo rero n'abakozi be aribo babantu mubona hano ku isi ngo nabo ntago byabananira kwiyoberanya bakigira nk'aho bakorera ibyo gukiranuka. Uyu mukobwa nawe yese abitekereza atari koko nimba Satani abasha kwigira marayika w'umucyo, na Bibiliya ikabikomeza ivuga ngo n'abakozi bashobora kubikora ibyo bintu bakigira nk'ari abakozi bakorera gukiranuka. Aba bapadiri ndimo bo kuki bataba ari kwigira nk'aho bakiranuka ari abakozi ba Satani. Ahita abyuka muri iryo joro. Wabonye ikiza cyo gusoma Bibiliya? Bibiliya mukanguye, genda umenye abantu uri kubana nabo ni bantu ki. Mukobwa muri iryo joro yarabyutse. Mansera, Mameya. Rebe. Aza hano muri iryo joro atangiye guceka abantu, umuntu abaza ibibazo bakahita bamwirukankana kuriya. Bano ni bantu ki? Bebe mukobwa aza hano bucece. Rebe tuyiboneye muri Bibiliya bivuga ngo abakozi ba Satani nabo bajya bigerageza kwigira nk'aho bakorera ibyo gukiranuka, bitumenya byuka. Amenya abantu najemo kandi imbere habona akabati. Kana na akabati ni iki? Ni icyuma. Turwuma zano gukingura akabati. Gufata icyuma za kwica akabati. Kingura akabati hano ugeze kubona kare bazana amadosiye ye ariho ifoto ye. Arebye hano hari ibinyamakuru muri dosiye ye bisa nk'ibimuvugaho cya gihe ubwo yari yararohamye ahantu muri neje akayenda agapfa iminota 7. Bisa nk'ajya kuza hano bari bazi wari we bamukozeho n'ubushakashatsi n'ibipapuro bigaragaza ibyitwita rye. Yumva urusaku, yumvisha urusaku rw'uri kurira mwijoro mu kigo cy'abamansera, ahantu ngo hatagatifu ku butaka butagatifu, hamwe batajya bapfa gusakuza bagenda batuje. Yumvisha urusaku. Rebe ari kumva uri gusakuza, aratwita indi y'amezi agera muri 5 na ari mu gihembwe cya kabiri. Aki gihembwe menya gikora ahantu henshi. Ndajya nshaka kujya nsora filime imwe nanjye mu gihembwe. Igihembwe cy'imisoro, igihembwe cy'ihinga, igihembwe cy'umugore utwite, igihembwe cy'abanyeshuri. Bebe
mundeke ngende. Yaje anabona baba mansera bafite ibyuma me bambaye ibintu by'umutuku mu maso. Arebye abona wa mukobwa ugeze gutuka abapadira bita babeshi n'abamusenyeri. Wa munwaro umugi wacu bamufasha bamubikira. Kubera amagambo mabi yavuze. Tukaba mansera avuga ngo ibiki n'ibiki ururimi rwe bararusohora. Nyirakarimi kabi hano mu bamansera bararukata. Ururimi bararukasuye reba bahita bamufata umunwa. Wa mukecuru ufite umugisha mutagatifu mwa wa musatsi we yamukase. Kwinginze mfasha. Bebe tuve hano tugende. Ntabwo uzigera uvana umugenda. Muri icyo gitondo mu rukerera abantu bumvisha urusaku. Muri urwo rukerera. Ma che cosa succede? Non lo so. Urebe. Madre, cosa è successo? N'ibiki bigenze bitaho padiri barabyuka. Bumvisha uri gusakuza muri icyo gitondo. Katururi. Dore wa mugore wacu wari utwite. Inda atararyamanye n'umugabo. Menye indivuyemo. Kuko kirazira ko umugore yava amaraso atwite ngo biba ari ibintu bibi cyane. Va bene. Duhamagara ambilanse mujyane kwa muganga uretse. Something's wrong. Menya hari ikibazo. Ntago nshaka gupfa. Bahise bihuta. Umukobwa none nubwo bari baranze kumujyana kwa muganga, bamujyane kwa muganga kuko iyi nda ishobora kuba byanarangiye. Umugore utwite kuva amaraso biba ari ibibazo bikomeye cyane. Katurore bamukubise muri benzi. Nka kamwe ka kade. Ngabakobwa baragakunda da. Bamukubise muri ako kabenzi. Bamwirukankane. Umukobwa ameze nabi. Ari kuva amaraso. Kandi atwite. We amerewe nabi rero tumusengere tujye dusenga. Umukobwa ameze nabi. Dusenge. Baramwirukankanye kwa muganga bareba ibyo ari byo. Barakwerekana uri umukecuru wasigaye usenga. Ni mameya. Ako mameya bisobanuye iki? Ni mansera cyaba ari meya w'umwokagara hano. Ajano. Fata amaraso. Inda kuko ntagatifu. Nkiyi. Amaraso amujya ku munwa n'amazuru hose. Rebye hano abona ibaba ry'inkoko. Ibaba ry'inkoko mu cyumba. Rebye munsi y'igitanda abona harimo ikintu cy'igishashi kirimo amaraso. Akurayo. Ni mameya. Rebye hano aza gufungura. Kumba umukobwa inda ntago yavuyemo ahubwo yishe inkoko. Arangije yisiga amaraso y'inkoko kugira ngo bamujyane kwa muganga. Kuko hano hantu yabonye nta heza nta keza kabo. Umukobwa ari kubeshya inda ye n'inzima n'amaraso y'inkoko yisize. Bano bakobwa baturusha ubwenge. Telefone bahise bahamagara padiri. Umukobwa ari kugenda areba ahantu ari bucikire. Ni muzima. Inda ye niyavuyemo. Nta maraso yisize y'inkoko ari gusikama. Padiri yarahindukiye arumirwa areba uyu. Nimba bamuhamagaye ari ababonye iriya nkoko. Rebye uyu mukobwa arababara. Bisco. Ndabyumva. Hagarika imodoka. Niyo magambo yavuze. Hagarika imodoka. Uyu mumuzi muri Casa do Papel.
hagarika imodoka. What are you doing? Urakora ibiki ko muhagaritse imodoka? Utageze kwa muganga se hashika. Yarababaye sha padiri menya mubwije uko. Niba uyu mukobwa bakagora igihe yarabonye ko bamuvumbuye ahita yirukanka yahise ava mu modoka arirukanka acike. Alvaro Morte mumuzi mwe nka porofeseri no arimo hano katurore. Bamwirutseho baramufata aratwite. Yeah. Clean yourself. Isukure dorinda bamuzanye no mame. Oga. Bamuzaniye abanamba bamwoza. Kagore giwe kari gatorotse ikigo cy'abamansera. Ti vergogna? Adesso non ti sei vergognata quando ti sei infilato un'anima. Soni zawe zari zagiye ubwo wafataga inkuku kayishyiraho ukagerageza kubeshya. Bamuzaniye umunamba kwiye gukorwa n'isoni. Dere che il miracolo dentro di te fosse rutumye twizera ko igitangaza Imana yadukoreye cyapfuye. Imana ntabwo izigera bababarira urushyi. Bano babikira nta mikino bafite. Baje kumuzirika. Sasa ubu ntangiye kwibaza byagenze bite ngo uyu mukobwa Sami? I want to apologize. Shaka gusaba imbabazi. Nimba hari igikorwa nakoze cyaba cyaguteye ubwoba ni padiri. And I want to reassure you. Ndetse ndashaka kongera kwizeza ko you're safe. Buno tekanye. Avuga neza. What did you do to me? Mwankozi biki? Natangiye kubona ko iyi ndatari y'umwuka wera kabisa. Kuko abantu ntabwo bakorana n'umwuka wera. When you look at this, yurebye kino. What do you see? Ubona iki wa musumari bajombye Yesu Kristo? Some people might see just an old piece of iron. Abantu bashobora kubona ari icyuma gishaje. Rusty nail. Rusty nail, musumari wuzuye ingese. For those of us who know, ariko twebwe tubizi. We see proof. Tubona ikimenyetso. Sacrifice. Cy'igitambo cya Yesu Kristo ko yadupfiriye. A symbol of his suffering. Ikimenyetso cy'umubabaro we. And for 2000 years. Imyaka 2000 ishize. All it was. Nuko byari bimeze nuko twabyumvaga. Dore umusumari bajombye Yesu Kristo mu kiganza. But we looked closer. Ariko uyu musumari wajombye Yesu Kristo ku musaraba twarawitegereje neza. And we found. Dusanga haracyariho amaraso ya Yesu Kristo. Haracyariho umubiri we, haracyariho mbega uturemangingo twe, haracyariho n'uduce tw'amagufwa ye. Bivuze ngo iki ni ikimenyetso cyo kongera tugasa nkaho twakora undi Yesu cyo kumuzura. Uri umusazi. Let me show you. Reka nkwereke. Yesu amuzana ibaza abagabo bafite amaraso ya Yesu Kristo, bafite imwe mu mubiri we, bafite n'uduce two kwigifwa twa Yesu kukura musumari wahinguranyije n'amagufwa byose byagiye ku musumari. Ibyo ngibyo nibyo bafashe bagerageze kuba bakora umwana noneho uvuka mu buryo nka buriya Yesu Kristo yavutsemo. Byadutwaye imyaka 20 tugerageza kuba twabyaza umwana umeze nka Yesu Kristo. Ariko bikanga. I'm the perfect, fertile vessel. Ubu ni wewe merero umuntu twabonye mushyashya. Twabasha kubyaza. Our failures. Bira byose ubonye ni byanze. Inside you is our success. Ariko weho umwana utwitewe bigomba kuza kugenda neza. Yeah. We ngo biraza gukunda. I left the field of genetics because some people disagreed with ethics. Ni kenshi nagiye mbwira abantu ko nshaka kuba nabafasha ubushakashatsi bwanjye bakabuhakana na siyanse yanjye. So many people have such a narrow view. Hari abantu benshi usanga bareba bakarugarukiriza hafi. But here in the church, ariko hano mu rusengero cyo gukorana nabo twaje kumenya ko buri ntambwe ntoya yose uteye ibiri kukuganisha ku gakiza. Uri kwigira Imana. Not playing God. Not playing God. Ntabwo ndi kwigira Imana. Do you know what it's like to watch the miracle? Uzuko bemera kubona igitangaza gipfira mu nda y'umuntu. And again. Bikomeza biba. To keep going. No biga ukongera ukabona imbaraga zo gukomeza kugenda. Ni umuhamagaro. Umugabo arashaka kuzana Yesu Kristo mushya. And this
yifashishije uturemangingo turi ku musumari twa Yesu. This is yours. Uyu mwana ni uwawe. Ni ikintu kigiye umugabo ari gushaka kugira ari kwigira Imana urebye. Mbega arashaka gutera umukobwa inda w'isugi akoresheje siyanse kandi byarabaye, akoresheje ari amaraso ya Yesu Kristo n'utundi tunyiremangingo twose ngo turi ku musumari wa Yesu Kristo. Bamujombye bagakora undi mucunguzi umeze nka Yesu. Ubwo bushakashatsi umugabo arimo. Ni ibiki mugiye kunkorera bazana umusumari hano uri kwaka umusaraba. Umusaraba uri kwaka. Wagurumanye. Murekero. Reka tukujombe kugira ngo utazongera kutorongera. Niyo magana niryo jambo rigize yakoresheje. Ahirwa bihangana. Ukaribo bazaragwa isi. Uyu mugabo nawe arihangana. Umukobwa baramutwitse mu kirenge. Nimba yibuka umumansere yageze kubona nawe baramutwitse mu kirenge. Bamutwitse mu kirenge kugira ngo atazongera gutorongera. Uyu mugabo avuga gahoro. Alvaro Morte, profeseri. Umukobwa bamukubise imisumari mu birenge kugira ngo atazongera no gukwepa. Wowe twita umucunguzi. Ubushakashatsi bamukoreyeho. Ashaka umubyaza Mesiya. Wait. Yeah. Wait. Wait. Buretse. Wait. Memoritse. Yeah. Yagasani baramukingiranye. Noneho nawe mu minsi ishize yari yatangiye kwizera ko ashobora kuba twite ngo bunyina wa Jambo. None amaze kubona ko ari ubushakashatsi bamukorewe nka kumwe babukorera ku mbeba mu laboratoire. Bari kumweseyerezaho. Sorella Cecilia. Mansera Cecilia. How long have you been targeting me? Mumaze igihe kingana iki mumpiga? Bamaze igihe bamuhiga. Please, umva. confess. Icuze sibigusuje gusaba penitensiya. It's the accident. Ese kuba narashano yari impanuka? What's gonna happen when it's done? Ese nibirangira bizagenda gute? You think it's gonna save the world? Ese urakeka unimbeje ari uyu mwana azatabara isi? Cyangwa zarangiza isi? That's what Revelation says, right? Niko ibyayishuwe bivuga. Kuyu mwana ashobora ahubwo kurimbura isi aho kuyitabara. Umukobwa asigaye yikoraho inzara zikagwa. Kubera ubushakashatsi bamukoreye. Ari kwikora inzara zikagwa. Mukanya yakwitsamura amenyo akagwa. This is not God's work. Akanagara akazi k'Imana. Ibi muri gukora si umurimo w'Imana. Figliuola. Byiza cyane. If this is not the will of God, Nimba sibyo dukora atari ubushake bw'Imana. does God not stop? Kuki Imana itaduhagarika? Nabyo wabyibaza. Gore yaragiye aratwita dore inda ukuntu isigaye ingana. Umwana asigaye anabuja. Inda ni nk'urubyo. Mezi yaragiye aricuma. Giorno è buono. He's moving. Umwana ari kubyina mu nda, ari kunyeganyega. Vado a prendere il medicinale. Ndagiye ndagarukana imiti. Vuole provare? Ndagarukana imiti yakira.
be right back. Ndaje. Acaho. Mbega ukuntu uri umubyeyi mwiza. Tutto fa parte del... Ibi byose byari imipangu y'Imana. You save us. Niho uzaducungura. Beati i mansueti. Hahirwa mihangana. Erediteranno. Ko bazaragwa isi. Bano bamansera bari ikintu gituma n'abapadiri ba hano bakomeza kuvuga ngo bazaragwa isi. Menya barakunze ino si cyane. Ucungiye mansera mamiya ku mutwe. So bafite ibikoresho bya original by'amabuye y'agaciro. Kimukubise mu mutwe aramusubira bano bantu yababonye ntago bakorera Imana. Ati n'abakozi ba Satani babasha kwiyoberanya. Yarishe. Yo. Ageze hano amazi arameneka. Ariya mazi ngiye amenetse. Yabisobanuye ko menye wegereje kuba wabyara. Baba byita ngo iki? Ku Kinyarwanda. Aya masaha abandi bantu baba bari gusenga, abamansera bagiye kuririmba, baririmbira Bikira Mariya umubyeyi nyina wa Jambo n'umuhungu we. Ariko ko bari muri ibyo pa Cardinal hano bari afiteho kurumogirwa ari kuvuga umuntu ari ku musenyeri abari kurebera Bikira hasi n'abapadiri bari gusenga ariko anywa ku kantu k'akamogike. N'umuntu ariko musenyeri wana musenyeri mukobwa kunigira musenyeri niga musenyeri mubikira yishe musenyeri we mubikira nize musenyeri mansera nize musenyeri we mansera nize musenyeri mansera yanigishije shapure musenyeri. Turashize umubikira utwite icyo cyonyine ni gisanzwe anigishije shapure rozari ayinigishije nde musenyeri Cecilia yita fata ikibiriti hano musenyeri yari kunywesha itabi purike ayitavayo aratwita akanya kari kose yabyara ndetse yavuze ati ndabyara umwana uzatabara isi cyangwa uzayirangiza. Yongera ati mu byayisho yavuga ko uwo muntu ashobora kuba ari we warangiza isi. Kobwa yaje hano muri ya laboratoire ya indi bana mukoremo bino byose ariyo bashaka kuzakoresha n'ibindi byose ayimena mesanse. Kibiriti. Cecilia, this won't solve anything. Cecilia, bino ntacyo biri bukemure. You die, we'll find another. Nuramuka upfuye tuzashaka undi mukobwa tumukore ubushakashatsi nk'ubu bwawe. You can end this. Bino wabirangiza. All you need to do is deliver ours. Icyo ukeneye gukora ni ukutubyarira uwo mucunguzi. Hey! Mukobwa barwanira buriki. Yamaze kuba menesanse. Hey! Mukobwa caho. Kubita ikintu caho. Kingano. Taramukingira n'abakurura imisatsi. Hey! Kurura imisatsi. Kamuvuna urutoki. Amuvuna urutoki. Kurura imisatsi.
koga cana ikibiriti biranga ikibiriti hasi. Padiri wa Santarari, padiri mukuru wo kuri paruwasi, uko ibyo byagenze. Laboratoire arayitwitse. Yo. Ibyo birabaye. Urebe. Yo. Padiri aratwitswe. Bebe agufatira itoroshi hano. Hano waserima indake. Bebe yo. Kumeza imbere ari gutoroka ari gucika. Nawe ntazi ngo atwite iki. Kanye kari gukose yamurika rubumu. Rebe geze hano abona abandi bari guca hirya. Hari abamukurikiye. Yo. Cecilia. Cecilia we.
Yo. Abona umurambo hano. Wa mukobwa twatangiranye apfa dore umwe bari batabyemo hirya. Bagutabamo hari hasi ibya bikarangira gutyo. Yeah. Baby. Abona hanze. Abona hanze. Tururi. And the Holy Spirit. Amen. Avuga za Dawudi mu ijuru n'ibindi bintu. Akuramutsa Mariya. Lord is with thee. Ajya kunda y'umukobwa. Ajya kunda y'umukobwa. Among women. We wahebuje abagore bose abandi umugisha. Fruit of thy womb. Ndetse n'urubuto ruri mu nda yawe. Holy Mary. Mariya mutagatifu. Nyagasani. God. Pray for us. Nyina w'Imana urajya udusabira tw'abanyabyaha. None And at the hour. Kugeza igihe ataravuga ngo kugeza igihe tuzapfira umukobwa ahita mujomba wa musumari mu ngoto. Akivuga ngo urajya udusabira tw'abanyabyaha ngo kuri ubu n'igihe bahise bamwica kuko bimubahati ataravuga ngo kugeza n'igihe tuzapfira. Inda umukobwa bari bamaze kuyisatura ho hejuru. Inda bari bamaze kuyisatura. Katurore. Yeah. Baby. Fuck you. Hey, aramutuka. Kobwa nuko yasohotse mu kigo cy'abapadiri. Yageze hano ibise biramufata. Arasunika. Yarasunitse arabyaye we. Ehe. Hey. Turashize. Hey. Umugore wese uri kubyara yarekuriye hasi. Umva icyo abyaye. Abyaye inyamanzwa. Ubundi iyo ubyaye umwana ararira. Abyaye ikintu kiri guhirita ngo
ntago abyaye umwana tu umwana abyuka ariko avuka ari kurira none abyaye ikintu kimeze nk'igisimba kivuga ngo niwe yarakirebye isizimira mwicagira n'ubwoba byaye igikoko fatira wa mugozi ubuhuza umwana na nyina Baby. Yeah. Rebe fata ibuye rinini sara bwayi nosho arakata ikintu abyaye nawe arakibonye abona ni ikintu cyane ari imburisi ni igikoko tu zana ku cyo yari abyaye tazi uko cyanamugeze mu nda Yeah. Yewe araciye iciri cyo yaramaze kubyara runtu yarabyaye nimba ari uruheru nyamanzwa yaramaze kubikeka ko rushobora kuzarimbura n'isi yararwiciye ahita yimanukira no reka tuzasubira ubutaha